Kare bashuti banjye, ndabasuhujeho, mbifurije umwaka mushya 2026, nanjye ngiye kwinjiramo. Igihe nk'iki ngiki nabaga ndi mu bitaro kenshi, ariko Imana ibishimirwe ko ndi ahangaha. Nubwo najya nsiga ibyo ndya cyangwa se ibyo nywa, ariko Imana ibishimirwe bambi. So nenda ko uyu munsi ndashaka gukora ikintu bita revenge. Papa, ndashaka gukora ikintu bita revenge, ku buryo no mu mateka abantu bamwe na bamwe bazumirwa, bazibaza nimba ari njyewe bibacange. Mfasheho igihe kinini, umuntu yaranyakira, aranuka, arenza umwaka umwe, ashiramo uwa kabiri, pardon, umwaka umwe, arengera, arengera, arengerera aho, ariko nanjye byandenze, ndashaka kumwishyura, ndashaka kumwishyura.